Abasitiyu ndabazi. Gabanya. Wapi jye ntabwo ntajya. Gabanya amagambo. Tugende ahubwo. Ntabwo najyayo niyo Navuze ngo wajya. tugende. Ngo nguki? Tugende. Njye naho njye. Bari hano fatira. Yewe nushaka. Bayo tugende. Manuka manuka. Wowe kutavuga urwaye umugiga. Parade! Sindi ikimonyo. Uratinyuka ukambara gatatu mu ikosi. Nawe ko ndi kubona waje kwigwandika hano. Hano niho baza kwigwandika wowe. Uba wabibonye se si uba washora mba nazanye no kuri nyaje. Kanze tubonane sha. I don't want peace. Ariko mana yanjye kiriya kigabo kiranze kirananiye. We Kimonyo, Kimonyo, ase iyo umuntu yiteguye w'umugore akarinda kurangiza aho utaraza bigoye. Ngwino hano ngwino. Be quiet. Yes sir. Umva rero nkubwire, urumva? Tugiye gusubira hahandi muri CTU. Ihehe. Ko wikanga? Ngo he? Ko wikanga? Oya. Tugiye gusubira hahandi muri CTU. Muri cha. Uriya bucucu wazanye bwo kwivugisha. Ndakumena none njye ngira kwikubita. Hatazagira abanyikubitira akamuna amaguru. Mbese ukuntu bari bagiye kumubita bakagutwara bakavuga ngo bazajya bakugira umugore wabo. Ahubwo se nutabikora ko nibugutange bakakubomora urwo rutwe. Ye? None wajemo no kubomora nasi. Ibyo birinete ugomba kubikuramo, urumva ukamera nk'umuntu cyangwa ukajya ubizamura cyangwa ukabyambara neza nk'abantu. Uri kubona se ari umuntu? Nese ubwo uhora umuntu wowe? Ye? Ye yose y'iki? Ntabwo ni umuntu. Umva gahunda ihari, uyumve kandi uyitonde. Wapi abasitiyu ndabazi. Wa musitiyu mugufi ngakubita karitoma kakuvuna. Njye ntabwo najyayo. Uriya rero ndaje ndamuguha muguhate n'igiti azajya gukubita ninjye uri bukishakire. Iki? Uvuze? Ndavuze ngo n'igiti ari bugukubite. Ninjye uri bukimuhe. N'igiti azajya gukubita ninjye uzajya ukimuha akigukubita kugeza igihe ubwo bucucu bugushiriyemo. Hey, atibeshya ngo ankozeho ibyo biti uzamushake. Njye nzamukubita karitoma imwe. Umva uzareka atazahita akonyokamo kabiri. Njye ngo zamushakire ngo najya nkubita. Abasitiyu ndabazi. Wapi jye ntabwo najyayo. Gabanya amagambo. Tugende ahubwo. Ntabwo najyayo niyo wajya. Tugende. Ngo nguki? Tugende. Njye naho njye. Bari hano fatira. Bayo tugende. Manuka manuka manuka. Manuka. Manuka manuka manuka. Ikigero nicyo bagira mu ikotsi. Ikigero nicyo bagira mu ikotsi. Ni ukuri urandenganya. Iminsi ibiri uje utangiye kwirara. Nashyizemo rive ya saa 11 za mu gitondo irangije ivuga saa 12. Ivuga saa 10. Umutwe wawe kumara iki utakubwira isaha? Hote mu ikotsi se hote. Cyangwa ibyo biguru bisobanye. Ndabona mwese mwazindutse. Parade! One! Jesus! Jesus! Wowe kutavuga urwaye mugiga? Parade! Sindi ikimonyo! Wowe Senegal ko mbona uri gucuragurira umupfumu? Ntabwo nitwa Senegal. Banyita Pasco. Kandi siri umupfumu. Nuko ari impano nifitemo yo gukura isari. Okay, wowe igikara kijimye wajyaho ni makubere iri muri voka. Witwa nde? Yes sir, ntabwo nitwa Makuberi, nitwa Majigo. Okay, naho wowe ko wazanye inkweto z'umugore nta nkweto ugira? Umuntu umusitu yaragenda akagira inzara wajyaho ni amategura. Umunsi turaguhemba ugende ugure urwembe uzagaruke waziciye uri kiriya. Hano muri situ ntabwo ari gutya dukora. Dukorana n'abantu bari kiriya. Uri kumva? Cyangwa tugura isuka tuzicishe. Ku kibazo cy'inkweto afande, nabyutse nakerewe. Mfata izo mbonye. Ahubwo nashutse nazanye ikariso y'umugore afande. Uratinyuka ukambara gatatu mu ikosi. Nawe ko ndi kubona waje kwigwandika hano. Hano niho baza kwigwandika wowe. Soba wabibonye se soba washe mba nazanye no kuri nyaje. Turaza gupanga dutashye. Dansira. Ntabwo se ko dukumburanye se? Ngwino hano, ngwino hano. Yes afande. Turakumburanye cyane ariko ntabwo nabasha kuzonga igweje ryanjye rikurira hari. We, ngwino hano na Angel nawe nimuzane, muzane. Ubanguke. Ndabona mwanyitabye. Nje nitwa Kopul Mafieri. Muranyumva neza? Yego nje ndi Tasira. Ngiye kubazamura mu ipeti muri kumva? Bageze hejuru biriya bimonyo njya mbona mu biyobore. Nubwo abagabo n'ibimonyo. N'amagweja. Ngomba kukuzamura wenda ndabona turi kuri level imwe. Bazamuka tukagera hejuru. None se nimutabigisha biriya bimonyo n'amagweja ntabwo bizazamuka gute mwebwe? Muri kwishyiraho ngo muzizamura mwenyine. None se uzabigisha nyine? Wowe uzabigisha ngiye kuzamura wowe uzabashyira ku murongo. Uri kumva? Na kiriya kimonyo cyanjye. Kiriya kimonyo uzajya unyorore mu rugo. Uri kumva? Yego. Uzaba ufite imyitozo ihagije ntabwo kizagushobora. Ibaza ikimonyo cyagukubise. Abizi ariko ngiye. Wabyumvisha nawe? Ndi mushiki wanjye. Ugomba kuba proud y'akazi ukora. Yes sir. Ntihagire umuntu ukuzana ibintu byinshi. Abasiti urabazi? Ndabaza afande. Umaze iminsi ngewe umenyera umugore wanjye. Urumva? Cyageje ubundi waranyirukankanye uranyura nkubita nge ndagukubitiye umunsi. I don't want peace. Kanze tubonane sha. Jesu. Ndacyari ikimonyo koko afande. Ndabona mwanyitabye. Nje nitwa Kopul Mafieri. Yego. Muranyumva neza? Yego nje ndi Tasira. Ngiye kubazamura mu ipeti muri kumva? Bageze hejuru biriya bimonyo njya mbona mu biyobore. Nubwo ari abagabo n'ibimonyo. N'amagweja. Yes afande. Ngomba kukuzamura wenda ndabona turi kuri level imwe. Tukazamuka tukagera hejuru. None se nimutabigisha biriya bimonyo n'amagweja ntabwo bizazamuka gute mwebwe? Muri kwishyiraho ngo muzizamura mwenyine. None se uzabigisha nyine? Wowe uzabigisha ngiye kuzamura wowe uzabashyira ku murongo. Uri kumva? Na kiriya kimonyo cyanjye. Kiriya kimonyo nacyo uzajya unyorera mu rugo. Hey! Azibeshya nkubita icyo giti nzajya nzamufata mukubite karito amahita acikamo kabiri.